cyambere ntuzereke isi kuba bitazakubabaza kurushaho. Kabiri uzige kubabarira batarakubabaza. Kandi umenye neza ko ibikomere by'ukunda bingana n'urukundo wamukunda agataragukomeretse. Tumenya amahoro hagati y'amakuba cyerekana mu Kristo. Iduhumuriza mu makuba yacu. Kuko no kuyakuraho ntago biyigoye. Ariko kukiyemera ko duca mu makuba ni ukugikana nagomba kunyura aho hantu. Ibyo shitani yita ko bidafite akamaro ni nabyo Imana ihesha agaciro kandi ikakugirira akamaro. Kuko urugyo yarashimaga gifite kikameneka akayoriva agahomaho. Wishinze induru zo mu isi ntibazatera ikorasi. Wishinze ibivugirizo biri mu isi ntibazavuga Imana. Abayemera barahari n'abatayemera barahari. Rero tuzarinda umwuka Imana yaduhaye ko ntago twaje kwemeza bise bisibemezwa n'umwuka wera. Buri muntu agira uko abyumva ku giti cye, nyamara nubwo bihakanira ku babana birimo, hari akantu kadufashe muri buno buzima. Utagira icyo utindaho, ariko ngo urufunzo rwaramufashe isi rwinshi, imibu iramubura, ingona ziramubura, imvubu ziramubura. Humura ntacyo uzaba, ishimira amakuba n'ibyago. Iyo umuntu akubabaje ukamwereka ko ibyaha ukoreye byakubabaje, ukamwereka umubabaro, ahita akongera nk'ibirungo bizakubabaza cyane. Rero kugira ngo upunguze ibirungo bongera, mwereke ko utabibonye n'ikintu nagutwaye. Yes, amahoro inshuti z'umusaraba, ibihe byiza. Tugushimiye ko tubana mu biganiro bitandukanye. Ineza y'Imana igwire mu buzima bwanyu. Tugushimiye ko dukurikira kandi ukagenda ubana natwe. Kora subscribe, ushyireho comment, ukora like, ukora share. Uraba ugize neza, uzunguka, kandi tuzishimira kubana nawe. Urawufatanyije natwe umurimo w'Imana. Turi kumwe n'umushumba, ni umubyeyi yitwa Revera Pastor Nambabazi, afite channel nziza yitwa Revera Nambabazi Official. Aho ushobora kumusura kureba ukawakora subscribe kwa n'ibiganiro, ukareba n'ibiganiro bitandukanye, ukawashyiraho comment, wakora like, wakora share. Hariho nimero za telefone kuri iyo channel wanamuvugisha. Ni umwigisha watoroje mwiza cyane, ko yanabyigiye, ariko afite n'uwo muhamagaro, n'umunyamategeko, n'umunyamasengesho, afite impano zitandukanye yagufasha mu bintu bitandukanye. Tugaye kaze mushumba. Murakoze, ndabashimiye kuntumira ku Ngurano TV. Meze neza? Yeah, I'm okay. Shima ukuntu uhora ufite ibyishimo n'umunezero mwinshi. Yewe, icyaha cyanditswe ngo umuntu asazanika kamana itoto. Ngiye kubura akantu. Iyo weretse isi kubabaye, ikubabaza kurushaho. Karabaye. Kugira amagambo umuntu yakontinga. Iyo weretse isi kubabaye, ikubabaza kurushaho. Iyo weretse abantu kubabaye, bakubabaza kurushaho. Rero iyo wishimye, ubahisha ikikubabaje. Abakomeye cyane ukunda amagambo ugira. Ugenda ngo ushaka kuzibagirwa iri jambo. Iyo weretse isi ubabaye. Iyo wereka isi kubabaye, ikubabaza kurushaho. Nese ba bantu bagenda bakambije impanga ati njye naranutse nararakaye. Nese urase ubona asiye winukira se. Bamwongerera ibindi bituma nuka cyane. Ariko ubundi uraseka, ukakitambukira ukagenda. Umuntu yawe ukandagitse isoro ugaceceka. Kubera ko iyo weretse isi kubabaye, ikubabaza kurutaho. Iyo weretse umwanzi wawe ko ibyaha ukoreye byakubabaje cyane, yongera ikirungo cyo kukubabaza. Anabyishimira. Cyane akantu nakumvise ariko. Iyo umuntu akubabaza, yego, ukamwereka kubabajwe n'ibyo akubabazamo, akongeramo ikirungo cyo kubabaza kurutaho. Rero kugira ngo ugabanye ibirungo by'abakongera mu mubabaro, ujye useka wishime. Kwishima, guseka, baravuga ngo byongera iminsi yo kubaho. Binakumvisha ibindi bintu. Nakumvisha. Iyo umuntu akubabaje, ukamwereka ko ibyaha ukoreye byakubabaje, ukamwereka umubabaro, ahita akongera nk'ibirungo bizakubabaza cyane. Rero kugira ngo upunguze ibirungo bongera, mwereke ko utabibonye n'ikintu nagutwaye. Ubu ni Revera Pastor Nambabazi. Aya magambo ni amagambo meza dukunda kurikodinga cyane, arimo ubwenge kandi arimo n'ihumure, arimo n'ibintu byagufasha mu buzima. Ndagira ngo hari cyane ushaka ko tuza kuganiraho mushumba. Ni cyane ko turi mu rwandiko rwandikiwe abakorino rwa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa gatatu. Ariko ndashaka umurongo wa kane cyane cyane. Bigenda n'ibitwe turimo n'ubundi. Haravuga ngo hashimwe Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, ari nawe nasi, ariwe Data wa twese w'imbabazi. N'Imana nyirihumure y'igose. Urumva nifite ihumure y'igose. Kane, iduhumuriza amakuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumisha ihumure twahawe n'Imana. Aha, Pastor, iki cyanditswe iyo cyumvishe ngo twagiye tubabazwa
ngo kugira ngo tubone ihumure turi habandi uzo kubasha kutayishimira ko yababajwe iryo jambo ndarikunda cyane urwandiko Paulo yandikiye abikorinto ni gitabo ubundi ki kubahanga bacyumva ni gitabo kibitse ubuzima bwa none uyu munsi yego sore nubwo rwanditswe muri za 50 na Paulo araho ngaha afunze ko abandike bati numvise ibintu byabo we yivugaga ngo tubahumuriza mu makuba no kuvuga ngo abantu bikora into wari umugi munini utuye ku nyanja ufite ubucuruzi abantu bamenya Kristo kubaza no kugwa bagira ngo banasamba nakora ibyaha byinshi bakora ibintu biteye ubwavanga impano noneho Paulo arabwiye ati twebwe iduhumuriza mu makuba Hallelujah. Amina. Ijambo dukwe gukura mu ryubwenge idukura mu makuba. Iduhumuriza mu makuba. Yes. Umva ngo birahari ariko tugira uhumure mu makuba. Bigaho nandi mba muri rimbyi ngo menya mahoro nkiri mu makuba. Nkiri mu makuba. Numva mahoro nkiri mu makuba. Numva gutabarwa nkiri mu ntambara. Numva kukirankirwaye. Numva kuryanga ishonje. Numva amagambo mabi n'Imana. Muri make tumenya amahoro hagati y'amakuba. Cyerekana mu Kristo. Iduhumuriza mu makuba. Yacu. Ya. Kuko no kuyakuraho ntago biyigoye. Ariko kukiyemera ko duca mu makuba. Nuko ugikana nagomba kunyura aho hantu. Yego. Burya buri muntu afite urugendo rwe. Harunyura mu bupfakazi harunyura mu bupfubyi harunyura mu bushomeri harunyura mu gahinda harunyura mu ndwara umuntu wese agira ahanyura hamujyana ikanani mu gihugu cy'isezerano no lokema yes manishimo dafashijwe kwera iduhumuriza mu makuba ntabwi yakura ahubwo mu makuba hagati irabanza ikaduhumuriza twamara gufata ihumure ikana yadukuramo kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abandi bari muri ya makuba ngo duhumuriza ihumure twahawe n'Imana kubera ko dufite uko twari hayo mitima urumva cyagira ngo irabanza ikaguhumuriza nakubwira buri gihe ngo iyo umuntu abonye ibintu by'ubuntu agira ngo nta gaciro byari bifite cyangwa ngo irabanza ikaguhumuriza mu makuba yego kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma namara naho igiti cyatemwe kizongera gishike naho ibintu bya bukunde bizongera bipfi wa mwanzi wanjye winyeshima hejo ningwa nzabyoka mucunguzi wanjye ari bugufi amaso yanza muri basanzwe uvuga ngo tugira ibyiringiro mu makuba tukiringira ko Imana izadukura intambwe ya mbere ni ukuduhumuriza mu makuba Imana ishimwe twamara guhumurizwa mu makuba noneho kugira ikana yadukuramo kuko tuyavuyemo tudahumurijwe ntitwabona uko duhumuriza abandi kuko muzamenye mwarimu kwigisha aba yarabyize abanza kiga ntiyakwigisha imibare atarayize ntiyakwigisha ibitangazamakuru atararyize nuvuga ngo ubundi ukwigisha nuko aba yarabyize wowe uzahumuriza abandi gute utarumvise ihumure ry'Imana mu kibazo ntabwo bishoboka ntabwo ushobora kuba umwigisha utabanje kwemera kuba umwigishwa ntishoboka urabanza ukiko kandi uwakwigishije nawe yarigishijwe n'uruhererekane rw'inyigisho njya numva muri biriya ni muri esa basobanura ngo ngo abana bawe bazigishwa n'uwiteka abantu bakagira ngo ni minere vare yo mwishu niko yahita bavuga ngo hari abantu uwiteka kwigisha ko atazagushyira ku rubaho hari ishuri azaguha kandi ishuri ry'Imana ngo ritera kwihangana ngira ngo hari n'abantu batabyemerera ishuri ngo ntabwo Imana itanga ishuri ngo ibigerageze ngo ntabwo babyemera ngo ni ubusa nase kutabyemera kwa bose bibuza ko bibaho banabicamo banabica ku bataka kuko kwizera kuko ku gutaka ku munyamabara kuko kugira kwacu gutera kwihangana kwagira kunesha kandi kunesha gatera ibyiringiro kandi ibyiringiro ntibigira gutya nibikoze soni urabyumva ko bikurikira amagambo ariko washatse kuyasoma yego ni mu rwandiko rwa Yakobo hari ni muri Yakobo yego yahasome cyane nta kibazo unasoma havuga amagambo kwihangana gutera kunesha kunesha bagatera ibyiringiro wende byinjira ngo bikoze isoni ni amagambo akomeye cyane basa ko hari n'abantu nimo mbivuga batajya bemera ko ngo Imana ishobora gukunyuza mu bintu bikomeye ngo ni ubuswa ngo ni ukudakora ni ukutagira gute ntibemere icyo kintu bakumva ko bidashoboka wende tubitwara rimwe ariko icyo ni ko tugisoma wenda niba yego ngira ngo n'urwandiko rugaragara mu Baroma Paulo yandikiye Abaroma ni bice bitanu umurongo wa mbere kugira ngo gatanu ariko ko amasaha agenda dusiga turavuga ngo ariko
si ibyo byonyine mu rugo gatatu ngahubwo twishimira no mu makuba yacu umva rya jambo kwishimira turayishimira twe ntabwo twishimira ibitugerageza ngo twishimira ko dufite imana turi ruhande ngo twishimira no mu makuba yacu kuko tuzi uko amakuba atera kwihangana kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza uko kunesha kugatera ibyiringiro imana ishimwe bene ibyo byiringiro nibikoze isoni kuko urukundo rw'imana rwasabye mu mitima yacu kubw'uwiteka umwuka wera twagize gute twahawe uko bitonde kwishimira mu byago no kunesha bitera namwe ashaka ngo dusobanure bayumve bakoze b'imana bayasobanukire sinzi ikintu warumbajije kindi nongeraho ngo nimo mwubaza kusanga abantu batemera ko ngo amakuru agomba kuza ngo ugeze muri Yesu ngo ni ne double double niko bavuga ibintu byose ni double double eh babona ari ikintu uciye mu butayate shabwo umwe byayo bunyine ati ufite ibyo wakoze uzishuti yari afite ati warebye neza ko cyo katukipfira sha wishinze induru zo mwisi ntibazatera ikorasi wishinze ibivugirizo biri mwisi ntibazavuga imana arayemera barahana batayemera barahari rero tuzarinda umwuka imana yaduhaye ko ntago twaje kwemeza bise bisibemezwa n'umwuka wera buri muntu agira uko abyumva ku giti cye nyamara nuga bihakanye ku babana birimo babinyuramo bonabo ntibararwara ntibarababura urubyaro hari abashomeri atezwa cyamunara hari abahura n'ibibazo hari abari mu bitaro bose nabo barahari nabo makuba arayacamo kandi twumvikane ahubwo twibaze ngo buri umuntu ageragezwa bijyanye n'urwego arimo burya umuntu ukeneye ibiryo ageragezwa no guhaha ibiryo akabona ikirazo no kwishyura inzu ya banki cyangwa kugira banki arugezwa na miliyoni ijana arugezwa na miliyoni arugezwa n'ibihumbi bitanu ibihumbi bine ariko bose no kugerageza ijyana n'igihe umuntu aba arimo none pasta umuntu yitware gute mu makuba kuko umaze kumva ko umuntu wese urwego yaba ariho ni indushyi y'ibimuruhije wese afite ibimuruhije mu rwego ruriho mu rwego arimo ni indushyi azarucwa n'ibyo biri mu rwego nyine arimo ni indushyi bingana n'ibyo arimo kunyuramo ku rwego rwe none yitware gute mu makuba ubundi umukiso yitwara gute ariho tunasoreza mu kanya ni intambwe eshatu zoroshye cya mbere mu makuba ni ukumenya ko imana ifite ububasha bwo gukura muri ayo makuba ni intambwe ya mbere yego iya kabiri ni ukutarizwa n'ibyo urimo ugashimishwa n'ibyo watambutse imana ishimwe kuko iyo ahabaye ntaho yagiye ngo kirisito uko yari arejo n'uyu munsi niko ari kazahora intambwe ya gatatu ni uguhorana ibyiringiro mu mutima wawe no mu bwenge bwawe naho uri hose ubwira abahisi n'abagenzi abakuzi n'abakubaza ubwire ngo imana yanjye nzi ko ishobora byose iryo jambo wamara kuribikamo asiga ukirinda icyaha n'igisa nacyo ukibaka mu bugingo kugira ngo bagita mu kinyarwanda gutsimbataza ubushuti bwawe n'imana busobanuriwe n'imana bwawe kuhava utsimbatare bugumeho witurize hasigaye ikindi cya nyuma wima amatwi amagambo ari inyuma y'ikigeragezo kirazura kigira abafana kikagira abagishyushya kikagira abacyongera wima amatwi ahubwo wumva ijwi ry'imana gusa ndabagifana bagifanira iki abagira ngo bakwereka ko washize kandi nabo barashize abagira ngo bakwereka none hari umuntu uzarebe sinzi niba arabonye iyo umwana aguye ukamwereka ko yapfuye ahita arira ariko umbwira uti haguruka aho ngaho siporo ahita ahaguruka abwira ngo yurashize ngo ahita arira niyo mpamvu bagira ngo bakunanize uruhe bumve ko bakugiriye impuhwe bumve ko bakubuse ni bangahe bari kumena ibiryo baturanye babuze ibiryo ariko azabimena imbere yawe kandi mu nyangamugayo ntuzabitoragura uvuga ngo ni ukugira ngo bakwereke ko waguye wagowe washize bameze neza noneho nawe wumva ugiye kwiheba kuko n'abafana bacyongera abaguha amakuru yavuye ku ruhande bagira gute ariko ubundi umuntu wibabwira ati muri ayo majwi yose harimo ijwi rimwe gusa numvisemo nimbwira nko ku mwami imana azantabara icyo gituma namwara imana ishima buriya uzi ko mu bintu bikomeye imana yasigiye umugabo umwe witwa yobo mu rugo rwe yamutwaye abana imutwara ubutunzi n'umugore aramwihakana inshuti ziramusuzugura n'umubiri ukorwaho ariko imusigira akantu gakomeye mu bintu shitani yashenye yibagiwe icy'ingenzi hasigaye mu ivu n'urujyo ivu n'urujyo nawe nabitekereje ubwo ivu ni ikintu ivu n'urujyo ubundi ivu rifitemo ikintu cyitwa ifitemo umunyu ngugu urabyumva
none ho rujya burya ukuntu babumba harimo utuntu tubashiramo ngo nitsibo noneho ku buryo haba harimo utuntu tujomba tukutubuye none gifite cyamurya yakubita amazi yameneka aho kugira ngo ashobore kandi kaguru akayora ryavu agakubita cyo kikaba kirakiza abigenda bihugutuka bihagarika urumva yasigaranye ivu n'urujyo kandi ngo yarukubitaho byameneka yaho amazi yagara cy'umwami imana zanta bagati bati umva haracyari byiringiro ubwo gihume ko gitima none harumva ngo urujyo gabasane nubwo nta kazi ufite muri Kigali ariko hari ukuntu bayo buri muntu imana yamusigiye uburyo abasha kuba kuko yobu kugera ubwo bamusuzugura yari afite urujyo yego bamaranye iminsi irindwi nta muvugisha ariko yashima cyamurya kubitaho rwa rujyo naza kubitaho ryavu wamunyuka barakibrotsa akaza ikindi kuko imana ifite kuyagitunga abantu hariyo shitani yagutwara ko hari ibindi bihari by'ingirakamaro pastor urimo kuvuga cyane ku kintu cyitwa ivu kuri yobu ariko sobanura aho hantu cyane usuno batandatu tugane ku musozi icyo abantu bakudukurikiye nabwiye ngo shitani ashura kuza gatwara ibintu byose ayo akagira ibintu yibagirwa ubundi mvuge mu magambo y'abanyamwuka bayumva ibyo shitani yita ko bidafite akamaro nabyo Imana ihesha agaciro kandi ikakugirira akamaro kuko urujyo yarashimaga gifite kikameneka akayora iva agahomaho yahomaho kigaragara kubera ko burya ivu ry'amuziko ryifitemo imyunyungugu kandi imyutuzi ko yomora maze ngo yahoma cyafata ati mva babwiza ukuri giti kizatoha tu hari abantu baracyacyumva amazi hari abantu badafite akazi ariko Imana yagusigiye ikigutunga muri Kigali ikigutunga kuwe mu gihugu cyose hari akantu gato Imana yagusigiye nubwo utakabonesha amaso kubera ko ufite uburakari urakari Imana uravuga nabi nturi gusenga ngo ariko ngo yicaye mu ivu arishima cyameneka cyamurya kubita urya kwishima agasuka cyangwa nuko ivu riramuvura kimwe nuko umukozi w'Imana Mose nkunda ngo ari mu mazi urufunzo ruramufata ndakumva n'urufunzo gusa n'urufunzo hari akantu kadufashe muri buno buzima utagira icyo utinda ariko ngo rwa urufunzo rwaramufashe si rwinshi imibiri amubura ingona ziramubura imvuvu ziramubura humura ntacyo uzaba ishimira amakuba n'ibyago amen humura ntacyo uzaba urarinzwe niko indirimbo umwe munyembye yarembye ngo humura humura urarinzwe kandi ntacyo uzaba mu rufunzo Imana igusegereza amakana kandi mwivu Imana irakomora. Tugane ku musozo wenda ndashaka kuza kugusaba ugasengera abantu cyangwa ukagira ni ijambo ubagezaho igihuma ariko wanaritanze waritanze ahubwo ndagira ngo basengere. Ubasengere ubundi tuze kwakangura kuzagukurikira kuri Eva Levela Pastor Nambabazi Levela Nambabazi official uzageyo ubone ibiganiro bya pastor neza witonze yego abakurikira ingorano timva bwira ikintu gikomeye icya mbere ntuzereke isi kuba bitazakubabaza kurushaho kabiri uziga kubabarira batarakubabaza kandi umenye neza ko ibikomere by'ukunda bingana n'urukundo wamukunda gataragukomeretse ni byiza rero ko wikundira Imana yonyine kugira ngo ubashe gutsinda urugamba cya gatatu giheruka jya wishimira Imana unezererwa Imana kuko ishusho yaho uzajya uyikorera mu butayu uyikorera mu kigeragezo kandi gusonga ugeze ujya ikana n'Imana yakwemereye muhabwa umugisha n'Imana ishobora byose yego wabasengera urakoze uwera wa Isiraheli Imana y'amahoro urakoze kuko uzi neza igikwiriye intore zawe maze ubane na buri wese mu ruhande rwe umwubake umushyigikire kandi mwama hataringaniwe haringanize kugira ngo bongere bishime amakuba no mu byago bishibe no mu munezero kandi bongere bagwize imbaraga mwami kuko tubonye ko no mu makuba tugomba kwishima kandi byiringiye shidakoze isoni kandi bamenye neza ko aho bari hari icyo abasigiye kibatunga ahubwo ntiwe nkagaye wataye umwana akirukanka nyamara si isoko hafa aho ngaho urakoze Kristo aho turi niho hari ubuzima nubwo hari ntambara ko hari ubuzima bwa Yesu Kristo umwami wacu amen turagushimaho wanye natwe kungororano Imana iguhe umugisha ukore subscribe ukore share asigaye wizere kandi ukomere iduhumiza ngo ko duhumiriza no makuba twese twawe n'Imana. Imana iragukubita umugambi mwiza mwifurije kwindwa n'Imana. Bye bye. Shalom. Shalom.